Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akunze radio nyinde basuje muri kumwe na Musabye Imana Gaspar. Turi kwa gatanu ku itariki ya karindwi y'ukwezi kwa karindwi muri 2023 ndabasuhuje nzinduwe no kwasangiza ibaruwa nasomye vuba ngaha ni ibaruwa General Augustin Ndirimana yandikiye ambassadeur Jean-Michel Marlot wari ambassadeur w'Ubufaransa mu Rwanda muri 1994. Muribuka rero ko icyo gihe Jean-Michel Marlot yari ambassadeur General Ndirimana niwe wategekaga gendarmerie. Ibaruwa ya Ndirimana ni ndende nk'uko amapaje 30 iyi ibaruwa irimo amabanga menshi irimo ibintu nk'abakunzi ba radio inkingi ngomba kubasangiza. Jean-Michel Marlot yanditse igitabo kitwa ngo dire l'indicible dire l'indicible ni nko kuvuga ati kuvuga ibintu udashobora kubara inkuru ngo bikunde ni ibintu bese birenze ukwemera. Hanyuma akavuga ati mémoire d'un ambassadeur de France au Rwanda 1993-1994 avuga ati ibyo nibuka ibyambayeho ibyo nakoze ndambasaderi w'Ufaransa mu Rwanda muri 1993-1994. Icyo gitabo rero cyatangajwe ipari mu Bufaransa umwaka ushize muri 2022. Ndirimana aratangiye akavuga ati bwana ambassadeur nasomye igitabo cyawe ku ruhare rw'Abafaransa kugira ngo u Rwanda rugere ku mahoro. Aratangira ati mu itangiriro mw'ikubitiro ati ntabwo ntavuga ko abatutsi bapfuye ati ariko nta nubwo ngamije kugira ngo nirengere ku byo waba waranyeritseho. Aramubwira ati uri imwe mu bantu twafatanyije hamwe na colonel hamwe na general Dallaire ndetse na colonel Luc Marchal muzi ko ngabo nyine bombi bategekaga minoir. Aravuga ati uriya Dallaire arazwi cyane cyane mu gitabo cyanditse kitwa ngo Je serai la main du diable. Avuga ati naramukije shitani wa kabiri. Ni ukuvuga Colonel Marchal nawe yanditse igitabo kitwa La descente aux enfers. Aravuga ati muri ibyo bitabo byombi mushobora kuzasangamo ibyo nakoze mu byerekeye kubungabunga umutekano muri icyo gihe. Avuga ati kandi uretse n'ibyo banditse bagiye no kuvuga imbere y'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha. Aravuga ati Dallaire yagiyeyo ari umuntu ushinja bariya abantu bari barafunze ati naho Colonel Marchal yagiyeyo ashinjura. Murumva ko nabyo ni ikindi kibazo kandi bombi bategetse ingabo za Loni. Ndirimana rero muri ibaruwa yaravuga ati icyo ngambiriye ni ukugira ngo nerekane ukuri ku bintu byateye kiriya kintu ambasaderi yitwa l'indicible mbese ibintu birenze ukwemera. Hanyuma akavuga ati turebe na buri muntu ibyo yaba yarakoze bimwagirizwa bigomba kuba bigihishe. Ati ibyo byose nkabikora nizeye ko urubyiruko ruzaza ruzumva ibyabaye mu Rwanda bakabirwanya ibi byabaye mu Rwanda bakabirwanya cyane cyane nyine biriya by'ubugome byo kwicana bamaranira gufata ubutegetsi. Hanyuma akavuga ati nizere ko bizatuma bafata indangagaciro ko ubuzima bagomba kubwubaha. Aravuga ati cyakora bwana ambassadeur ati icyo nabonye muri kiriya gitabo cyawe nuko nyine wemeye ko wemeye ukavuga utabiciye impande ukarengera igihugu cyawe. Ati kuko nabyo byarantangaje muri imyaka yose nta muntu n'umwe washoboye kurengera Ubufaransa nkawe. Ati ni wowe wabitinyutse abandi bose basa naho bagiye babica impande. Aravuga ati ibyo byaragaragaye n'abavuka b'Abafaransa baje Arusha ati wabonaga basa n'abasuna bagenda ba ati igihe twabwira ngo kuki batarengera igihugu cyabo ati wasangaga basa naho bafite ipfunwe ati ndetse Arusha bagiye banyonyumba umwe umwe ati ku buryo bahise bagenda rimwe na rimwe nta nicyo bakoze. Aravuga ati ibyo rero byatumaga ngira ngo hari kuko Abafaransa hari ikintu baba ba ko hari ikintu cyaba kibagonga wenda bavuga bati hari icyo twakoze. Ariko aravuga ati ibyo ngibyo kandi atusanga bigaragara ati
ati ndibuka atangurugira hano rwa ambassadeur atangurugira hano rwa Bernard Kouchner yaje mu Rwanda akajya kureba ira guverinoma ya Kamba ndimaze guhungira igitarama aravuga ati yavuye yo FPL iramurasa ati cyakora tumurwanaho escort yari afite iramurinda ntiba amasaso ntiyamufata atari ko si cyakurikiyeho niki ati cyakurikiyeho nuko yavuze ko atari FPL yamurashe ko ari abasirikare b'u Rwanda bashatse kumurasa ati narabitwaramimubwiye tumubwira ko ari FPL yashatse kurasa kuri iyo modoka yagendagamo n'abari bamurinze ati ntabwo yabyemeye aravuga ati muri icyo gitabo cyawe atuvugamo ko abantu benshi bagomba kuba baragiye babeshywa cyane cyane muri biriya byerekeye genocide yabaye mu Rwanda aravuga ati kuri icyo kibazo nanjye mfite ibyo nabivugaho aravuga ati ikindi nabona muri gitabo cyawe ati uri mu bantu bavuze ko habaye genocide mbere y'uko haba za ankete kuri iki kintu cya Runindi ndirema nabitindeho kuko aravuga ngo njyewe ngo ntabwo nigeze mbona mu muryango wanjye ndetse na no mu mashuri nize yose no mu kazi ntabwo nigeze mbona ibyo bita icyo yise ngo persecution de tutsi avuga ati ntabwo nigeze mbona ko abo batutsi bakomeje gusiragizwa no gutotezwa buri baro ndindira imana urabona ko avuga ati aba usanga abari babigambiriye bashatse iteka ko genocide y'abatutsi yemerwa kuva kera cyane ati nicyo kigaragara niko kuri nibere nababwiye aravuga ati vous parlez de la persécution de tutsi uravuga ko abatutsi bakomeje gutotezwa ati personnellement je n'ai pas connu cette situation dans mon milieu familial ni à travers mon parcours scolaire et professionnel nibyo narimuze mukanya nti ntabwo yigeze abibona aho yize naho yakoze ati nyamara ati par contre je peux témoigner des situations de lutte de réfugiés ati nyamara nabonye aho impunzi z'abatutsi zirwana zishaka gufata ubutegetsi zambuwe kuva muri 1959 akavuga ati ces luttes étaient accompagnées d'une demande auprès de l'ONU d'une reconnaissance d'un génocide ati teko iyo barwanaga habaga iteka hari ikintu kibashishikaje cyo kugira ngo genocide yemerwe aravuga ati niko byagenze mu bitero byo muri 1964 kugeza na 1967 aravuga ati ariko anketi za ronu mu myanzuro yazo byavuze ko iyo genocide itabaye aravuga ati ikindi mvuga nuko mu mashuri abanyeshuri bamwe baratotejwe mbere y'imvururu zabanjije kudeta yo muri 1973 aravuga ati kandi abantu bakoze ibyo bintu babiteguye bagatuma bijya mu bikorwa ati bose baje muri FPR niba ahangaha rero aravugamo Colonel Kanyarengwe wategekaga iperereza akavugamo na Major Lizinde avuga ati aho ngabo nibo bari ku isonga muri iyo myivumbagatanyo muri iyo midugararo yo muri 1973 ati none baraje bakorera FPR arongera avuga ati haje nkete mpuzamahanga muri 1993 ati nayo yabonye ko nta bimenyetso bigaragara ko hari genocide mu Rwanda mu duce twose two mu Rwanda ati nyamara we ambassadeur Marro ati nk'uko amba FPR bivuga ati wemeza ko mu Bugesera habaye genocide uterekanye ibimenyetso byayo aravuga ati mu gitabo cya Gasana ndetse asobanura neza ukuntu FPR yohereje telegram muri 1993 ishaka ko iyo genocide yemerwa icyo ni igitabo cya Gasana James kitwa di parti eta a l'etat garnison ku ipaje yayo 193 ntavuga ati James Gasana arabisobanura yerekana nyine ukuntu bakomeje kurwana ngo genocide yemerwe Jean Ndindirimana yarakomeza akavuga ati Bwana ambassadeur ati reka ngire icyo mvuga ku bintu byerekeranye n'Ubufaransa bavuga ko bwaba bwarijanditse muri genocide yabereye mu Rwanda aravuga ati nibyo uremeza ko Ubufaransa utigeze bwijandika muri genocide ndetse ko nta nicyo rwose umuntu yabwagiriza
aravuga ati iri ya raporo iherutse gusohoka raporo de Claire ati rwose uvuga ko atariyo ati kandi ibyo ngibyo na ambassadeur Johannes Swinen yarabivuze ambassadeur Swinen ngo yaranditse ngo le professeur de Claire tourne en dérision le secret scientifique qu'il est censé incarner avuga ati le professeur de Claire ati arasebya abantu bose arasebya umwuga we w'umushakashatsi ati kubera ibintu yanditse muri iri ya raporo avuga ati ibintu byinshi yarabivuga ntabisobanure aravuga nyine uri ya rapport du clair akavuga ati avuga ko Habyarimana yari umunyagitugu yaranditse ngo la dictature raciste do Habyarimana aravuga ati yanditse ko Habyarimana yari umunyagitugu ndetse ukoresha ivangura akavuga ati ariko ibyo byose nta na kimwe ntabyerekana ni ibintu by'ibifitirano aravuga ati abafaransa ntabwo bigeze bavuga ngo baramyitoza interahamwe ati ikigaragara ni uko abafaransa bari bafitanye amasezerano yo kwigisha abajandarume bigishaga rero jandarumure aravuga ati ariko ati ikintu cyantangaje avuga ngo ikintu gikomeye cyane niyo mpamvu navuze ni harimo ibintu byinshi agenda ahishura aravuga ati mu kwezi kwa gatatu muri 1994 ati nagiye muri presidence y'abafaransa ati mpura na general Jean-Pierre Hichon umwari ushinzwe ubutwererane muri iyo ministeri wari ushinzwe ubutwererane muri iyo presidence ni ukuvuga Alelize avuga ati ndamubaza ngo ese abafaransa ntabwo badufasha kugira ngo ariya amasezerano yarusha ashyirwe mu bikorwa ati cyane cyane ko bavuga ko Habyarimana ari we nyirabayazana ari we utuma ariya amasezerano atajya mu bikorwa aravuga ati igihe jenerali Hyushu yambajije ikibazo ati ageze aho ntanagishubije ampa igisubizo cyacyo ati yarambajije ngo mu gifaransa reka mbibasomere mwumve ngo en tant que militaire si tu es bloqué à l'avant à l'arrière et sur les côtés qu'est-ce qui te reste à faire ati kuri umusirikare rwose jenerali Ndindirimana harya bagize batyo ugasanga bagutangatanze imbere inyuma no ku mpande ati ubwo ngubwo wakora iki noneho Ndindirimana ngo ntiyamushubije ahubwo jenerali Hichon ngo niwe wamubwiye yaravuze ngo itore sta sote ni ukuvuga ati icyo gihe urataruka ukavaho ukagenda nta kindi kiba gisigaye mbese murumva nyine Habyarimana bari baramutanze abafaransa bari bararangije kumutanga nk'uko babivuga mu kinyarwanda Ndindirimana yari aravuga ati j'ai compris que la France n'avait plus les mêmes relations avec Habyarimana comme auparavant byanyeretse ko ubufaransa butari bugifite umubano mwiza na Habyarimana nk'uko byari bimeze mbere aravuga ati ibyo kandi byo gushakisha intwaro ati harimo na biriya byo gushaka ziriya za misile zarashe indege ati izo ntwaro rero zaje nizo zerekanaga ko FPR yageze aho ikasa naho irusha imbaraga ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe ati ibyo ngibyo nawe urabyandika rwose izo mbaraga rero FPR yazikuye izo mbaraga FPR yazikuye ko yageze aho ikinjiza abantu benshi mu mujyi bo kugira ngo bayifashe nyine urugamba urumva nyine ko yari yarashyize abantu ahantu hose nicyo Ndindirimana avuga ati les infiltrations du FPR cause de l'indicible ni ukuvuga ko abantu FPR yacengeje mu mujyi wa Kigali nibo batumye haba biriya bintu kariya kaga n'iriya shyano ryagwirira u Rwanda waravuga ati infiltration à l'intérieur du pays une stratégie de guérilla et de guerre psychologique ni ukuvuga ko FPR yari yatangiye guerilla mu mujyi yo kugira ngo abantu bakangarane ndetse banabice kuko urumva umuntu uri muri karitsiye afite imbunda afite amasasu afite grenade murumva ko nyine aba ari ahantu ho kugira ngo agire n'abo bantu abasirikare batagira kuko abasirikare ntabwo bajya mu duce twose ariko urumva FPR yari mu duce twose yagendaga rero itsinsura mu duce twose abasirikare bari ku rugamba FPR mu mujyi ikaba irimo itsinsura abantu ikoresheje bariya abantu yari yagiye icengeza ngira ngo murabibuka ko duhora tubavuga bamwe Rutaremara yavugaga avuga ko bari bafite abantu benshi bacengeye
baravuze benshi mu bitabo abantu bose banditse kuri FPR bavuze ibyo bintu arongera akavuga ibintu James Gasana yanditse aravuga ngo ngo Karake Karenzi du FPR et son équipe jouissaient de l'immunité diplomatique ils n'ont ménagé rien pour organiser des réseaux de subversion et de recrutement au vu de tout le monde. Cette présence leur permettait de placer massivement des infiltrés dans toutes les jeunesses des partis, les Interahamwe, les Impuzamugambi inclus. Avuga ati Karake Karenzi rwose yageze aho ari mu Rwanda muzi ko bavuze ngo niwe uzajya uhuza MINUAR na FPR ati rero yari afite udahangarwa bw'abadiplomate ati niwe wakoze ayo makipe yose yo kugira ngo ayashyire mu Interahamwe no mu Impuzamugambi mbese muri ziriya nsoresore zose z'amashyaka ati niko rero byagenze. James Gasana rero ngo arandika akavuga ati abasore bajyaga kwitoza muri FPR bakagaruka ati ibyo byari bizwi n'abantu baturanye nabo aravuga ati ibyo bintu rero bya insoresore zajyaga kwitoza muri FPR zikagaruka atabo baturanye babaga babizi atahubwo noneho abahutu bagira ubwoba bavuga ko bagoswe na FPR ishaka kubarimbura abatutsi nabo ngo bakavuga bati Interahamwe nazo zizatumbura mbese urumva ku mpande zombi ni nko kuvuga ati hari urwikekwe kuko arabyandika mu gifaransa akavuga ngo le départ des jeunes pour l'entraînement et leur retour était connu dans leur voisinage leur présence semait une énorme panique et petit à petit les Hutus croyaient qu'ils étaient encerclés par le FPR dans un dispositif d'extermination les Tutsi croyaient la même chose des Interahamwe bon valeur qui est quoi quoi muri byo bintu byo gucengeza abantu mu mujyi muri babaje nanjye Ndigimana agaruka ku muntu witwa Lietonanezi wo muri MINUAR wavuze ko ibyo bintu byo gucengeza abantu mu mujyi ko bitari impuha ko kuri we bari baremeye ko haza abasirikare 600 hariya muri CND aho bari abasirikare ba FPR bari baje ariko we aremeza ko haje 300,000 ndetse ngo n'abandi 15,000 bari barekereje hariya mu majyaruguru urumva rero nyine intambara yari irimo itegurwa by'intangarugero urumva abantu bose bari baje mu mujyi bakabatwiza mu giturage bafite intwaro mwumvise rwa rwikekwe nababwiye ahangaha muri ibarwa Jeanne Ndimana agaruka ko muri abo ngabo bacengeje bageze bagacengera cyane cyane ndetse kugeza igihe bacengeye no muri mu nzego zishinzwe umutekano avugamo nka Augustin Yamuremye umuntu usa naho yakoreraga FPR hari aho avuga ati aravuga ati icyo gihe premier ministre wari uhari agata yakoresheje inama irimo Augustin Yamuremye irimo n'izindi nzego zishinzwe umutekano ndetse na zishinzwe umutekano muri minisiteri y'ingabo ndetse n'abaprokureri bari barimo uriya Alphonse Mari Nkubito hanyuma ngo uriya Yamuremye ngo aravuga ngo ibyo bintu byo kuvuga ko hari za infiltration byo kuvuga ko hari abantu bagiye bacengezwa na FPR mu mujyi ko ibyo bintu ngo ari ukubeshya ko mu gifaransa yaranditse ngo Monsieur Augustin Yamuremye introduisit la réunion en s'étonnant de l'existence d'une telle situation des infiltrations. Avuga ati cyane rwose muravuga ngo hari abantu bashyize mu mujyi bafite intwaro ati ntabyo nzi ngewe urumva kandi icyo gihe niwe wategekaga inzego z'ubutasi aravuga ati icyo kibazo cyarakomeye cyane ku buryo bageze aho bakongera bakagikoresha mu inama aho perezida wa repubulika yatumiye indi nama afatanyije na premier ministre Agata icyo gihe ngo hari kuri 16 z'ukwa 9 1993 aravuga ngo à cette occasion la première ministre avoua qu'elle n'appréciait pas le travail de son collaborateur Augustin Yamuremye ni ukuvuga rero ko Agata nawe yageze abona ko Yamuremye ari ikirumira habiri mbese akorera izindi nzego ko adakorera u Rwanda ibyo ngo byanditswe na Enoch Ruhigira mu gitabo cye yaranditse ngo le premier ministre Uwiringiyimana Agathe se plaignait que le service central de l'enseignement ne travaillait pas bien et le peu d'informations qu'elle recevait venait plutôt de la presse. Ni ukuvuga rero ko amakuru Augustin Yamuremye yataraga
yayahaga abandi ntabwo yayahaga Uwiringiyimana agato ari minisitiri w'intebe kandi birumvikana ibyo ngibyo twigeze kubivuga nta kuntu waba utegeka inzego z'ubutasi ngo FPL nifate ubutegetsi ikugire ministre w'ububanyi n'amahanga ikugire ministre w'ubuhinzi ikugire ministre yageze aho ategeka sena mbese mwabonye ko Augustin yamuremye kuva 94 kugeza ejo bundi ahatangiye imihoho imyaka irenzwa 20 yabaye umuntu ukomeye cyane ni ibihembo rero uko bigaragara ni nk'ibihembo bamuhaga kandi biragaragara muri ibi ngibi dusoma muri ibaruwa urumva ko u Rwanda rwazize byinshi kuko niba abantu bari barifatiye umuntu utegeka inzego z'ubutasi murumva ko bari baragize kure ndirima nongeye akavuga ati ibyo bintu byo kugenda baseseka abantu ba FPR mu gihugu ati hari mu kwezi kwa mbere 94 ministre Frédéric Nzamurambaho na Félicien Gatabazi bo muri PSD ati baraje muri baje kureba president wa Repubulika nabwo bamubwira ko abo bantu bagenda bacengeza bahari aravuga ngo le PSD attire l'attention du président sur la dégradation de la sécurité en général avec l'infiltration en force des FPR abagabo rero baramubwiye bati mwabantu mwe ibintu bimeze nabi FPR imirinjiza abantu mu Rwanda ikagenda bahinda intwara mu giturage hariya mu mujyi wa Kigali hose urumva no kugira ngo PSD igera ivuga iti ibintu bimeze nabi bwana president nuko ibintu byari bikomeye avuga ati byo kandi byageze aho byoroshwa na biriya abasore bavaga mu Rwanda bakajya gukina umupira n'abasore ba FPR ku murindi icyo gihe rero ngo byatumye ibyo bintu nta muntu bigenzura niko uko kugenda bacengera mbese iriya mikino y'umupira ibira yabihaye rwaho bituma rero abantu ba FPR baba benshi mu mujyi hariya nkuko tubibona aravuga ati kandi byo si igitangaza ati mu gitabo cya Charles Karemano avuga ukuntu yabonye amakuru avuga ukuntu FPR yari yaracengeye ahantu hose ari muri mu bapolitisiye ari mu basirikari ndetse ngo baboherezaga ababoyi cyane cyane kwa General Ndindirimana no kwa Colonel Rutayisire wategekaga renseignement militaire abo bose ngo bari bafite abasirikare bari intasi za FPR aravuga ati undi muntu wari bari baracengeje wari warigaruriwe na FPR aravuga ko na General Gatsinzi ari muri abo bantu umva uko abivuga ngo le loge funèbre au General Marcel Gatsinzi et les propos du General Kabarebe ont fait penser que cet officier de chef d'état-major de l'armée rwandaise promu général et ministre du FPR serait un de ses infiltrés avuga rero ati igihe ejo bundi General Gatsinzi yapfaga mu ijambo Kabarebe yavuze ati wumvagamo ko Marcel Gatsinzi nawe yari umuntu wakoreraga FPR avuga ati revuga ko Gatsinzi a travaillé avec le FPR en tant que membre du groupe d'observateurs net avuga ati barakoranye kuko na FPR ibyo birumvikana birazwi igihe hari bya bintu bitaga gomo abasirikare ba gomo hanyuma avuga ati mugabo basirikare ati abenshi atabenshi barahunze abandi barabica abandi barabafunga aravuga ngo parapre de si menace avuga ati bamaze kugira ipfunwe certains ont fui bamwe barahunze d'autres ont connu un mauvais sort comme les officiers gendarmes Sylvia Kabyara Batuma Pascal Kayura Augustin Kiza Laurent Munyakazi Theoneste Hategekimana n'abandi ataba bose n'abasirikare bo muri gendarmerie bagiye muri FPR arasobanura n'icyo abasirikare babaye aravuga ati Sylvia Kabyara Batuma ari mu munyururu ubu ngubu akavuga ati Pascal Kayura yapfiriye mu munyururu akavuga ati Augustin Kiza yarazimiye akavuga ati Laurent Munyakazi bari bamugize generali nawe yapfiriye muri prison akavuga ati kapiteni Hategekimana yarishwe urumva rero abasirikare bose bagiye muri FPR nyine nkuko yavugaga ibyo bya Gatsinzi abenshi barishwe Gatsinzi niwe wapfuye rw'ikirago kandi we koko wasangaga baramushonyagije ntacyo yigezaho aravuga rero ati Gatsinzi ntacyo yigezaho ngo no FPR avait intérêt à préserver cette personne clé pour le témoignage contre le colonel Bagosora ngo il était mieux indiqué surtout après l'échec du procureur qui fit d'autres démarches
pour m'amener à le faire. Avuga ati gatsinzi bakomeje kumushonyagiza ati kugira ngo kuko bateguraga urubanza rwa bagusura ngo azamushinje ati kuko bashatse cyane cyane gatsinzi ati kubera ko nge babimbwiye nka byanga nuko uvuga rero ko nandindira imana bambwiye batuzashinje bagusura akabyanga muziko muri urubanza rwa rusha bari baravuze ko umuntu wateguye genocide ari bagusura bashatse rero kubimwegeka ariko birananirana urumva magisere gatsinzi ntiyashoboye kubivuga kuko ntabyarazi General Ndindirimana we yaravuze ati ibyo bintu ntimubinzaneho kuko ntabwo nshobora kujya gushinja umuntu ntazi gushinja ibinyoma ariko gatsinzi nyine murumva icyatumye bamugumisha ngo hariye aravuga ati FPR rotpl non pas le résultat escompté avuga ati FPR n'urukiko rwa rusha ibyo rwashakaga ntabwo rwabigezeho aravuga ati kindi Marcel Gatsinzi General Marcel Gatsinzi yagireho neza FPR nuko yamwifashishije ikabwira amahanga yose ko yavanze ingabo niwe rero yashyiraga imbere ati nimurebe uyu ni generali yabaye minisitiri w'ingabo yabaye ibiki niwe rero bashyiraga imbere iba nkanjye ndi imana ndende nkuko nababwiye ifite amapaje 30 reka igice gikurikiyeho nzongere nyisome nyibabwire tube tuhagarikiye ahangaha kuko nkuko nababwiye iyi barwa irimo amabanga menshi irimo ibintu nk'abakunzi ba radio Inkingi ngomba kubasangiza mutegereze rero nimbona kanya muri weekend nzongera muri iki gice cya kabiri reka turekere aha ngaha ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.